kundi batugwanya kando ina karengane iwacu TV mwese mwese nda bashuja muri hose rimugire amahoro y'Imana cyane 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 umuntu wese udukuraje kiranye kano kanya ndasuhuza abantu mwese inshuti z'amahoro abantu wese muri imirimba njirya no hino mwese mwese nda bashuja kandi bashimira nimugire amahoro y'Imana ubwo rero nka kanya ngiye kogezaho amwe mu ncamake z'amakuru yaraye atugezeho cyangwa se yamaze kujya hagaragara kugira ngo tujye tubagezaho ku gihe nk'uko bisanzwe rero abanyarwanda bakomeje guhura n'ikibazo gikomeye ariko nshimira umuntu wakoze sabone ku Rwanda twifuza iyo none isheni ya kabiri sabone kuri tubanya kandoyi ni byiza ko wakirikaho ugakora sabone ntacyo bitwaye kandi nkeka ko muri iki kinyejana tugezemo nta muntu ugifite ubwoba cyane cyane bwo gukora sabone cyangwa urayiga ibyo ngibyo rero ndumva ntawe ugifite ubwoba kandi narwo ni urugamba ubwo rero wabikoze wese ndamushimiye nutarabikora nawe nkubwira nti karibu karibu kandi nabyo ni ubutwari ya reka dukomeze rero reka dukomeze ngiye kubaha amakuru atariho umukungugu ngira ngo mwabibonye ko mu gihugu cy'u Rwanda narabivuze ibi ngibi ngiye kuvuga ngira ngo rero nateguje mbere abantu mu kugira ngo turwanye akandoyi n'akarengane narabibabwiye ko kuri turwanye akandoyi nta kizaba tutakivuze uyu nguyu witwa ahangaha ni mu burengerazuba uburengerazuba uyu gavana bamaze kumwirukana yirukanwe pe kumugaragara yajyanye n'umudamu bakoranaga muri iyo ntara yo witwa Esperance muka ngo ni Esperance nimba ari Mukamana ni Mukamana Esperance nawe bajyanye abo bose birukanwe ntago ari abo ngabo gusa n'umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke ntibamusize nawe baramuhushye Mukamasabo Apolloni nabo bamuhushye kubera iki nababwiye nti abantu bari mu ntara y'umurengerazuba abantu bari mu majyaruguru nta mahirwe bafite yo kuba bayobora cyane cyane umuntu uzi ko atari indatwa cyangwa se uba gukemanga karabaye kuko bo bamaze kwinjira mu ntambara bamaze bitegura intambara kandi intambara iri simusiga iriya ntambara rero cyane cyane abayobozi batari kubyumva kimwe nabo cyangwa se babandi bita ibipingamizi ariko biri aho ngaho barashaka kugira ngo berure nta kundi kuntu bigenda baramuha akamwirukana kuko barashaka kuhakorera ibintu bikomeye cyane harimo za jenoside zo kwica abaturage bariya kunyuza intwaro yari aze kujya gutera Kongo ndetse n'ibindi no kwirara mu baturage abayobozi rero nk'abo ngabo cyane cyane ko bamwe aba ngaba hafi ya bose bari kubarega ngo icyaha cy'ubugamba cyo kugambanira igihugu ariko ntibirajya hanze gusa bari gukora umusatsi wo kubafunga ubundi bakurikirana bakora dosiye ntabwo nabo batabariza ariko nabo ni abagabo bazivugira twabwiye kera ko bagomba kwitandukanya n'agatsiko nta kindi gihembo cya shitani igihembo cya shitani ni agafuni n'akandoyi ubwo rero turwanya kandoyi na nayo ivuze kuva kera barabirukanye ariko ngo ni abanzi b'igihugu urumva ngo barabakekaho ibintu kandi kumbi RDF yo irashaka kugira ngo bere ko ayikorera yimarira abaturage ibona aho inyuriza ibitwaro igiye gutera Kongo nk'uko sanzwe batera ariyo 23 RDF ibona uko ishimwe utabantu bamareho hanyuma bari abayobozi bo rero bavugaga bati ntabwo dukeneye ko mumara abantu ntabwo dukeneye ko rwose ntabwo ibintu biri kuba ni ibiki bagatangira gusakuza icyo kora igihembo cya shitani barakizi ubundi iyo witandukanye bitanaye ku mugaragaro ubwo dutsirindiye ijambo ryabo cyangwa se niba barindiye kujya muri gereza nabyo bakaba barwishyiriye babivuge barabwiye ngo ukwezi kwa munani nuko umunyarwanda agomba guhunga mushaka guhunga utabishaka karurira niko nababwiye nabwiye nta yandi mahirwe mufite nyuma y'ukwezi kwa munani yo gusohoka mu gihugu ibyo narabitangaje turwanya kanduye ntacyo ntababwiye ubwo rero ngira ngo nibintu muri kwibonera indatwa zo icyo ziri gukora zirakizi ni ukumaraho abaturage kandi nyuma nababwiye ko nyaboneka buri wese agomba kuharanira kugira ngo ajye mu rugamba twihotore ingoma karinga kandi tube mu jishi ibyo rero ni ngombwa ko abantu birwanaho hakiri kare ikindi mwamaze kubona ko uwitwa perezida w'u Burundi perezida Ndayishimiye Evariste bakunda kwita Neva yamaze gusinya amasezerano na Gisekedi yo gukubita agatsiko kababangamiye k'amabandi ariko RDF bamaze kuyasinya rwose ni ngombwa ko aba bantu aba bagabo ni abagabo nemera kandi nkunda bakoresha ukuri kandi badashaka kugira ngo barye iminwa bivuna umwanzi wabo kuko bamubonye nk'uko yaba rwose abanyarwanda nabo babaterenga mu mutugu kugira ngo uyu mwanzi urembeje akarere buri wese abigiremo uruhare bamaze gusinya aya masezerano aba bagabo
bamaze kugasinya yo kugira ngo bivune umwanzi wabo. Byanga bikunda rero Sadeka ngo ari kwigira kuri ye ngo zate ziragenda uko byagenda kose ibintu ariko ngo ntago bagenda urabona ngo urabona baragenda kuko badindije urugamba. Naho mukaya mu yandi makuru ndiho mbategurira y'urugamba ngira ngo umunsi niyo ndi ubahe cyane cyane n'undi bwibandeho mu makuru arrive ari imbere turi buhamenyeshe igihe ndabamenye ndabaha amakuru y'urugamba n'uruho rukorwa n'uko biri kugenda mu makuru ari imbere nirwo turi buvugeho kandi mbabwira n'aho rugeze. Murakoze cyane mugire amahoro y'Imana. Bye.